stories zo kuvuga ngo umuntu yagiye anyereka urukundo nagiye ndubona gutya nkarubona n'amaso abantu ruri no rukundo umuntu akunda umuntu urugero mfite mu fan ufite tatouage hano gutya kokaboko kokaboko maze gutaba ubukwe bwinshi abantu barakundaniye ku ndirimbo yanjye ibyo bintu bikanezeza nkabura uko ngira mba numva nshaka kuzakubwira ngo mfite ubukwe mashaka ari byo nshaka kukubwira ibyo nzaza mbyirebere oya kandi ari ngiza none se ngiza gutumira ari ngiza nzaba nabimenye mbere ah kare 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 nuko ngiye gucukura wabimenya mbere se gute mfite utubazo tw'amatsiko ankosti navuze iki ku muziki wawe bro nawe arabizi avuze ikintu kinini kuko ari mu bantu bangiriye icyizere ba mbere hanyuma bakamfasha yes ara navuga ko abizi ko mu bantu bagenda bafite ishimwe rye nange ndimo nkiyi nifuzaga ko byibuze yaba anniversaire irimo ifite fete kuko imyaka 25 ngewe nagize ni imyaka ifite ikisobanuye ni imyaka nyine myiza yo gufeta ikindi ni imyaka 5 mu kadomo nkora umuziki Nongere mbakire kandi mbahikaze mbifurize kugira ibihe byiza kandi Imana ikomeze ibarinde biteho ibarinde coronavirus kuko nicyo kintu mu iminsi nakwifuriza buri wese w'inshuti yanjye kuba Imana yamurinda coronavirus ariko nawe ashyire mu bushake kwirinda coronavirus cyase kwirinda kwanduza mugenzi we coronavirus ubujyo nta bundi rero ni ukwirinda kuva mu rugo mu ngendo zitari ngombwa ndetse n'igihe ugiye mu ngendo ziri ngombwa ukaba wizeye neza ko wakarabye amazi meza ndetse n'isabune inshuro nyene Well, benshi mwagiye munsaba kenshi kubasurira abahanzi batandukanye ama comment yanyu nyahagaciro ibyifuzo byanyu bihagaciro ndetse buri gihe ngerageza kuhaza ibyifuzo byanyu mbona uyu munsi rero nabasuriye nde ni Ivambura Vane menshi mwara munsabye kandi already yabyemeye twamusuye hano turi niwe niyo mpamvu mwumva ndi kuvuga gahoro kugira nta musakuriza ariwe Ivameze gute ndaho ndakomemeze neza navugaga nitsa kugira ngo ntagusakurize iwawe umuntu ufite ijwi rirenga ni ahandi ryavugaga baranyumva so coronavirus bibayemo gute ibihe byo kuba mu rugo bibayeho mu buryo nyine nk'abandi ndi kuguma mu rugo ariko maze kubona ko dufite igihe ubu ngubu ni igihe dufite ahubwo turi kugikoresha dute naravuze nti ndi bube mu rugo ariko nkora ibyo n'ubundi nsanzwe nkora umuziki ubu rero ndi muri faze yo kwandika indirimbo ikumbuye iva nkumbuye rompo yo mu mujyi wakujyana ukahagarara gusa ejo nahoze mvuga ni mwampaye basi kadu ya aniveriseri mukaza mukantwara mukanzengurutsa rompo nkahita nta urukumbu zirakwije ranyishe hanyuma bivuze iki rero kuba igihugu gishobora gufata ukwezi abantu bari mu rugo rwo kwirinda ibintu nk'ibi ngi bivuze iki ku muntu nka Ivambura Vane bivuze iki ku banyarwanda ese nibyo guha gaciro kangana gute ahubwo nyine ngira ngo ni ibintu bikwiye guhita byumvikanisha gaciro bifite niba igihugu kivuze kiti business zirahagaze ibikorwa bimwe bisanzwe bitume n'ubundi igihugu kiba gihari gikora gifunksiona bigahagarara ukwiye guhita wumva ko ari ibintu bikomeye ariko noneho ibyo byose bigahagarikwa kugira ngo barengere ubuzima bw'abantu ni ibintu bikwiye kumvikana cyane se umuntu utabyumva sinzi impamvu atabyumva hanyuma ahubwo tukanashimira iyo leta yafashe icyo cyemezo nubwo harimo igihombo gikomeye nimugoroba wafetaga aniversaire cyangwa se umunsi w'ejo wafetaga aniversaire n'ubwa mbere ufese aniversaire utemerewe kuva mu rugo Eva, no gambere.
nubwa mbere mu bisanzwe ubundi se nkunda no gufata anniversaire nka fete wenda nshobora guhura n'inshuti nkeya zingahe ariko nkiyi nifuzaga ko byibuze yaba anniversaire irimo ifite fete kuko imyaka 25 ngiyewe nagize ni imyaka ifite ikisobanuye ni imyaka nyine myiza yo gufeta ikindi ni imyaka 5 mu kadomo nkora umuziki urumva nkuko njya gutangira umuziki nakoze fete yo kubimenyesha abantu ubu nabwo numvaga ku myaka 25 nyuma y'imyaka 5 na kongera ngatumira inshuti n'abavandimwe nkabwira ni dore mu myaka 5 nibi twagezeho turifuza kugera kuri ibi myaka 5 iri imbere ngira ngo ni nayo mpamvu nifuje ko noneho nubwo tutabanye hano ku munsi wa anniversaire ngo mbashimire ndavuga nti reka noneho mbashimire nifashishije bene data nkawe mudufasha kubwira abantu no kuvuga ngo jyewe rero ingingo nyamukuru ndiho kuri ubu ngubu no gushimira imyaka 5 maze muri uyu muziki abantu twabanye abantu bamfashije abantu banyeretse inzira abantu banyumvise ibitekerezo abantu bakunze akazi kanje ndabashimira cyane imyaka 5 mu muziki ubwo niyo nimukiyeho imyaka 5 mu muziki isobanuye iki kuri Ivan Buravan hayo habayemo byinshi habayemo up and down byari bimeze bite imyaka 5 yawe mu muziki byari ibintu nk'uko bivuze bifite bimanuka bikazamuka rimwe tukanezerwa cyane ubundi akabona ntago ibintu bimeze neza ariko ni gutya biba bigomba kumera rero ahubwo uvuga ngo tugeze kuki twakoze concert nyinshi twahaye abantu byishimo twa hari itafari antuka rimaze kujya ku muziki muri rusange habayeho ibikorwa bigiye bitandukanye gufata isura y'igihugu mu rwego rwa muzika tukagira aho abo tuyereka batari bayizi ari nabyo noneho budukomeje icyo nendaga kukubaza ni biki wishimira noneho rero mu myaka 5 maze mu muziki nibyo nari maze kuvuga kuba waregukanye plus de couverture wibica ku ruhande rega ni yawe aha urimo ari umuhuha aho wagira ngo ari umuyisange oya ni yawe ni yacu twese na ni abanyarwanda ariko icyo nshaka kuvuga nuko yes iri mu byagize uruhare cyane kuba narabashije kwerekana u Rwanda mu muziki niki aho nagiye nkora ama concert hose kuko nagiye ngira n'umwanya wo kubasobanurira u Rwanda kuko nyuma ya concert habagaho ibiganiro cyangwa se na mbere yaho antuka muri buri gihugu nanyuzemo baza u Rwanda nibyo kwishimira usibye plus de couverture nibihe bindi wakwishimira wagezeho mu myaka 5 rero maze mu muziki ni byinshi ni bwa mbere ninjira mu ndege nari ngiye mu bikorwa by'umuziki bwa mbere mu mateka yanjye nashatse passport ntaranamenye igihe nzagira mu ndege nshaka kugira mbe nyifite tu uza kwinjira mu bikesha umuziki hanyuma umunsi umwe ngiye gukora indirimbo New Level Team to Decide ko indirimbo izakorerwa hanze y'u Rwanda hari hehe ari muri Tanzania yari indirimbo ya kangahe shobundi muri 2017 urugiye gukora iyi ndirimbo icyo gihe garagaza uriya ni bwo bwa mbere wari ufashe rutemikire kabisa ubundi nayo nibwo bwa mbere aya bwari nk'ubwa gatatu nsohotse mu Rwanda ako ahandi wagendaga na kabisi i Buganda nagiye na bisi i Burundi nagiye na bisi Tanzania niho nagiye niyo bita Rwanda okay Rwanda winjira mu ndege kubera umuziki okay ibyo ngibyo mbivugiye ko nyine biri mu bintu navuga nishimiye like muziki akazi nkora kamfashije
kwinjira mu miryango myinshi itandukanye. Sindi kubivuga nkaho kujya mu ndege ari igitangaza cyangwa iki, ariko nk'umuje nari utangiye icyo gihe ntabwo ubuzi ibintu biri imbere. Ariko nyine navuga nti iyo utangiye sasa kujya, kuko buriya ibyo ni ibintu biba bisaba ibintu byinshi bitandukanye, investment, amafaranga, iki aho ugiye n'iki. Rero iyo ibyo bintu bikorwa kubw'impamvu z'umuziki, ibyo biba ari ibikorwa bikomeye. Ibyo bikwerekana n'ubundi agaciro k'umuziki. Abantu benshi sometimes baba batumva, ariko rimwe hari igihe tugapimira mu majoro turara muri studio. Ibyo ngibyo akenshi bimenywa natwe. Ariko bigaragara noneho iyo babonye hari habayeho gufata urugendo ukagenda, ukagenda ugiye gukora amashusho y'indirimbo y'iminota itatu, abantu batarumva neza agaciro k'umuziki bijya bibahereza nk'ishusho. Ubona atinde utari bugende umunsi umwe. Utari bugende umunsi umwe ugerayo ugahura n'ibibazo, kuko urumva abantu hose iyo ugiyeyo ntabwo ibintu biguma ari amahire. Habamo utundi challenge twinshi. Rero navuga nti shout out ku bantu bose bari muri industry y'umuziki, kuko bakora ibintu by'ubwitange bukomeye. Ibyo ni bibaye bitatu, harimo kwerekana Prix Découverte, harimo kumenyekanisha u Rwanda de Prix mu bitaramo bitandukanye agiye gukora, harimo kwe donc ako icyo wirekanye nk'intangiriro y'ubundi buzima wagize kubera umuziki. Niba ntacyo wibagiwe ariko nanone mu muziki ibyiza n'ibibi bibamo. Hari ibihe bibi bibuka wigeze ugira mu muziki uvuga uti mu myaka itanu maze ibi bihe sinifuza ko byazagaruka? Aya nta bihe nigeze ngira nziko bitazagaruka, kuko ibyo nagiye ngira byose ni hari ikintu bita challenges nyine zidashobora kubura. Ni nk'uko wavuga uti fatura urugero, sinzi exact amarugero nshobora guhita nanguhereza akanya, ariko nyine kumwuvuga uti mu nzira ndimo ndi guhura n'utuntu tutuma yabana nshyiramo imbaraga kugira ngo ntwirengagize. Urwo urugero nk'umunyamuziki iyo uri gukora ibyo ukora uba ukeneye gukora icyo bita promotion y'umuziki wawe. Rero nkanjye ngitangira kera nagiye mpura n'imbogamizi zo kuba buriya ubu ngubu turi kugira amahirwe, kuko abantu bamaze kubona ko bishoboka, talent zimaze kugaragara ari nyinshi. Ubu ngubu nta upfa gufungirana umuntu kuko ntagabazi n'icyazaba. Ariko njyewe mu gihe naje ntabwo twari benshi bashyashya. Abantu bari barimo bari abantu baba saza mu gakino niba ariko twabyita, sibyo? Bigatuma rero bamwe muri abo basaza mu gakino babimazemo imyaka myinshi bashaka kumva ko aribo badesida utambuka n'udatambuka. Hanyuma ibyo ngibyo bigatuma rimwe na rimwe ashobora kubona wenda yakumva ashaka kubikwereka neza ko ariko bimeze, akaba yakuzonga tu akakugora. Hari nk'umuntu wanyimye interview, hari nk'uwo twigeze kutumva ibintu kimwe, ndamubwira nti rero njyewe ukuntu nkora ibintu ni gutya ntiyabikunda, kuko azi ko asanzwe abikorana n'abandi. Aranyanga akajya mbese anyanga tu nkabibona ko ntashaka kunyumva, niyo mvuza mvuga nabi, ampimbira ibintu, mbese ugasanga uyu muntu namukoze iki, yambabariye wanze kwitabira show you ikintu nk'icyo ngicyo, uri kumva? Ugasanga ibintu nk'ibyo ngibyo bigenda biba imbogamizi ku buryo ushobora guhita ucika intege ukavuga uti okereka basi ntangire gukora nk'uko abandi bakora. Niba hari abandi bagira ibyo bakora nabo batabikunze wenda kubw'impamvu runaka, ariko ibyo nagiye mbyanga bikangora. Rero kugira ngo bajye kumva ko hari nk'umuntu ubundi buriya abantu baratandukanye, hari abagira ukuntu bakora ibintu byabo, hari ukuntu njyewe mba mfite wenda mu myumvire yanjye ndi gukora ikintu ukaba wasanga bitakunezeza, hanyuma ugashaka ko uko ubitekereza ariko tubigenza. Icyo gihe rero ntibishoboka ko twumvikana niba nanjye ndi umuntu ufite nyine ayo mahame y'ukuntu nkora. Rero byagiye bibaho ugasanga rimwe na rimwe biragoranye, ariko hamwe n'igihe mugera mukamenyerana ukavuga uturiya ameze gutya na gutya ni gutya na gutya.
Good. Bivuze iki kuba mu myaka 5 Ivan Buravani yarakubashije gukora igitaramo cyo kumurika album ye ya mbere? Bivuze ikintu gikomeye cyane cyane ko nkora icyo gitaramo nta gitaramo cyaherukaga. Cy'umuhanzi ku giti cye byongere. Cy'umuhanzi ku giti cye. Yewe n'icyageragezwaga wasangaga byanze. Abantu bagera baravuga ati muziki wapfuye. Warashize nta kintu kikibaye. Rero dufata icyemezo na Team New Level turavuga tuti hari ku itariki ya mbere z'umwaka utangiye. Turavuga ati itariki ya mbere yuko bazwa ku guhera ku mwaka bizaza hagomba kubaho sho. Urumva kwa kabiri kabisa cyangwa kwa gatatu cyane. Ni ukuvuga ngo ibintu byose byagomba gukorwa byabaga byerekeza kuri cya gitaramo. Igitaramo twari gikoze usibye kuba igitaramo cyarabaye igitaramo cyiza cyabaye successful kikazamo abantu benshi cyane. Ndetse ndanashimira umuntu wese wakijemo kuko cyabaye igitaramo kidasa n'ibyakibanjirije byose. Twitaye ku kintu bita content. Igitaramo ko gikozwe yego abantu baje ese abo bantu babonye iki? Ibyo bintu ni ibintu byitaweho. Nkorana na team nini cyane yamfashije kugira ngo igitaramo kigende neza. Ngira ngo umuntu wese waje yarabibonye ko cyari igitaramo kitari ukuza umuntu arabyutse kuko azi kuririmbaje kuza azi kuririmba imbere y'abantu. Cyarateguwe hari cyari gifite content cyari gifite cyari cyanditse cyari gitaramo mbese cyateguwe neza ku rwego rwiza cyabita gutegura igitaramo. Yego habayeho itegurwa ry'igitaramo. Ibyo rero nabyo navuga ko bivuze ikintu kinini kuba narakoze concert ariko ntibe concert yari yose ikaba concert nk'iriye. Good. Nari ndi mu gitaramo niboneye n'amaso yanjye ababyeyi bawe bitabiriye igitaramo cyawe babona uko bimeze. Si rimwe si kabiri nabonye na papa wawe mu ndirimbo yawe. Byatumye nkomeza kwibaza. Ndaza no kukigarukaho mu kanya ariko saka kanya ngiye kukikubaza. Utangira umuziki ababyeyi bawe barakumvaga bumvaga ko ibintu ugiyemo ari ibintu by'agaciro? Icyo kibazo ngira ngo nta muntu utakibaza ku mugani wawe. Ariko uribuka ko nabwiye ko nakoze agafete mu rugo n'ujyanye 20 ka anniversaire. Ariko mboneraho kubabwira nti ndashaka gukora umuziki. Ubwa mbere bari babyumvise? Bari bamaze iminsi babyumva bumva mbikunda mbishaka. Oya bari babizi kuko urumva iyo uba mu rugo baba babona icyo ukunda, baba babona ikintu ushyiraho umwanya wawe mwinshi, baba babona iyo utari mu rugo uba wagiye he, babona mbese bari bazi exactement icyo nshaka. Urumva kuko hari n'igihe buriya ndi muri secondaire narigaga neza ariko umubyeyi wanjye akagira impungenge z'uko imiziki ishobora kuzatuma niga. Umunsi umwe arambwira ati rero wa mwana we ndashaka kuba umpaye iriya gitari yawe nkaba nyikubikiye hanyuma ukabanza ukarangiza. Nambwira nti rero nkubu twumvikana gitari yindekere nanjye umbwire icyo ushaka hanyuma ukura umpaye icyo nshaka nanjye nzaguha icyo ushaka. Urumva ababyeyi akenshi baba bashaka umwana we agira atsinda neza ku ishuri. Shaka atsinda we. Gitari ya mbere wayitunze ryari? Gitari ya mbere nayitunze mfite imyaka 15. Wayiguriye? Amafaranga yanjye. Ariko si njye wari wayiguriye iyo gitari, nayo nayiguriye mukuru wanjye. Nabonaga icyo gihe akunda aba muri korari aba mu miziki ndavuga ni ukunda gitari njye mbona wiga gitari gura gitari ndayigura nari maze gutsindira amafaranga. Niyo mpamvu yatsindiye muri Rwanda hari sosiyete ya telekomunikasiyo yari yakoze amarushanwa yo kuririmba Nyajyamombo wa kabiri bampemba 1,000,000 n'igice. Urumva mfite imyaka 14. Yari yahe?
yari sinzi indirimbo barimbaga ngo buri muntu akeneye umufasha mu buzima urayizi urayizi iyo ndirimbo rero bakoze competition yo kwiririmba kurusha undi dukora competition turi benshi mu wa kabiri bakubita miliyoni yawe n'igice ni nabwo bwa mbere buriya nyiririmba nibwo bwa mbere nafashe microphone mu ntoki zanjye ugiye kuririmba donc bwa mbere ukora kuri microphone wahise utsinda miliyoni n'igice cyane ni nabyo bintu byatumye mvuga ko ariko kazi nzakora mu rugo rero nsubiza cya kindi bakibona ubigiyemo barabyishimiye cyabagize izindi mpungenge ukuntu buriya mubyeyi agira impungenge ariko ntabikubwira akavuga ati se umwana wanjye agiye mu muziki imana yanjye karabaye baragiye ariko umubyeyi ni abantu beza cyane baba supportive baragufasha mu cyo ushaka iyo ari ababyeyi beza rero nagize umugisha wo kugira ababyeyi beza bareba icyo nshaka baragishyigikira rero iyo ku mutima uzi ko nta kibazo ufite cyo gushyigikirwa sha nanjye nakoze nta kibazo mfite mpamya ko byanafashije kuba hari urwego nyine ngezeho hanyuma nicyo nendaga kukubaza mbere nendaga nasasiraga wakinaga football uyikunda cyane unayishoboye abakuzi mu butoya bavuga ko wari uyishoboye ureka football ujya mu muziki ntabwo wavuze uti mvuye mu bindi bintu urumva ikintu cya mbere cyankuye mu bindi byose nkajya mu muziki ngiye ni ukubona mfata mikoro nkaririmba nkabona bizanye amafaranga kandi umaze imyaka ingahe ukina utarayabona mfite inzozi zo kuzakina hehe n'iki n'iki nkaba mbona biherera aho ngaho waratangiye gukina football ryari football ni kumwe urabona kumwe turi abana twese twakinaga football ariko hakabamo bamwe babikunda kurusha abandi wenda urumva kuko ngewe niyo twatsindwaga narariraga nakundaga gutsinda iyo twabaga ari ugusheta amafaranga nari yaranjaga nkayashaka tugasheta tugakina kuko byabagaho mu mashampiyona ko tuba amakipe nkanga yashyizeho amafaranga akayakinira shampiyona zigakubita turakina tugakina urumva rero icyo gihe nari mfite ikintu bita passion ya football yewe nko muri 2006 2006-2005 niko kigiye Ronaldinho atwara Ballon d'Or ni umenye ahubwo iyo myaka ibiri ariye simbyibuka nari ndi kureba seremoni kuri televiziyo gutya hanyuma ndi kumwe na mama arabireba ntitwagira ikibazo ntitwanabivugaho hanyuma ejo bundi ndagenda ndatinda gutaha nagiye gukina umupira ati wa mwana utinda gutaha uburi hehe ngiye nagiye gukina umupira atase umupira ukina mama wamubonye Ronaldinho ejo ntabwo wamubonye mu makuru bari kumuhereza ntiyari yatwaye mama we nawe nzakujyana nawe nzamujyana mbese numvaga nzamutwara ngiye natwaye Ballon d'Or kandi kuraje ku bakinnyi bacu bano muduhereze Ballon d'Or bazamujyana bazatuzanire Ballon d'Or natwe bahanzi ubu turi gushaka amagrammy ugira gutyo ugiye kuri mikoro ngiye kuri mikoro nuko nguko mikoro rero yahise mbwira ati ndagushaka dore nshobora kugufasha kugira ubuzima bwawe bukaba bwiza ukora ibyo ukunda ukora ibyo ushoboye ukora ukora umuziki harya harirya niva wambwiye ko harirya nifite imyaka 14 ubugize 25 umutwe wanjye nahise niyumvisha ko nzakora umuziki gut urumva ko ku myaka 14 yahise adesida aravuga ati ngiye gukora umuziki nta kindi amakanya uragira uti inzozi ziracyahari si ikiri Ballon d'Or ubu ni Grammy kabisa ubu ngubu sinzi imyaka bizantwara kugira ngo izo nzozi zigerweho sibyo ariko nkunda n'ubundi iyo tubivuze bitaraba kuko babona ko iyo bibaye tumenya ko twabirose ubu ngubu wibeshye ukayitwara bavuga ngo ngo uri muri ikintu nta n'ibyo wari waratekereje urabivuze ndabivuze n'imana ibyumve ibimfashemo n'abantu bashyireho akabo nanjye akanjye ubu ngubu ewa nibyo ndimo
Bodo. Mu minsi ishize waruri iburayi. Igitaramo cyagenze gute ntago twabonye umwanya wo kuganira ukivayo unariyo na bwa rukuntu wabaye busy mu kuntu ntiwaboneka igitaramo cyagenze gute so igitaramo navuye hano mu Rwanda mfite igitaramo cya Saint Valentin muri Sweden igitaramo ni igitaramo cyagenze neza kuko abantu baritabiriye ndanabashimira cyane abantu bari kutura bari muri Sweden cyangwa se naha bavuye hose rero buri ya Sweden ni igihugu kinini noneho ugasanga abantu bantumiye bagiye batandukanye ahantu batuye ariko baraje muri izo nce zose bavuyemo ugasanga umuntu yakoze urugendo rw'amasaha 4 araje aje kureba iyo konseri ibyo ni ibintu bikomeye cyane buriya ngira ngo ababizi barabizi hari hari ukuntu umwanya uburi limited bitewe nuko na kazi no kwita ku rugo ni ariko batanenga apo kabisa baraza sha baranshyigikira dukora igitaramo cyiza ndanezerwa nabo baranezerwa abantu bumugoroba mwiza pe good ndimo ndashaka ko tujyana mu minsi ishize ushyira hanze indirimbo ya Charlie na Nina wakoranye na Charlie na Nina ntago ari indirimbo yabo niyo mwakoranye kandi ni yawe maybe nibaza ko ari yawe mwakoranye ushyira hanze iri ndirimbo nta mashusho ifite murateganya gukora video cyangwa izaguma kuri ya wende bindi n'inyuma so ibyo ni ibintu bishobora kuza nyuma izi gahunda za zarangiye zibi of course nago gye business zinjiza amafaranga menshi cyane zarahagaze urumva rero nibi byacu hazabamo ibintu bimwe bitazagenda uko tubyifuza nk'ubu ngubu abahanzi ngira ngo benshi turi kwibaza ukuntu twari tumenyereye ko indirimbo wenda isohoka ifite amashusho ariko twatangiye lockdown tudakoze amashusho ngira ngo ibyo byose abantu bazabyumva nibabona turi kubahereza ama audio kuko yo wenda tuba twarayakoze na mbere ya nibyo ngibyo niyo mpamvu iriya ndirimbo nta mashusho ifite ariko nabonye ukuntu bari kwikunda ni byiza cyane icyo nendaga kukubaza abantu bayikunze gute hanyuma gato ngaho izindi gahunda z'umuziki wawe rero uraduye izindi ndirimbo ryari zirahari cyangwa n'ukurinda lockdown kugira ngo ujye kuri coding okay hari zihari zihari kabisa zishobora gufeedinga n'umwaka ugashira sibyo ariko mfite gahunda kuko nkuko nabivuze impamvu nashaka ko iki gihe uyu munsi cyangwa se uriya munsi w'ejo washize wari kuba ari umunsi wo kubabwira nti imyaka itanu irashize twakoze ibyo imyaka itanu yindi igiye kuza tugiye gukora ibi ngibi kuko jyewe abantu aho mfatira urugero rw'ukuntu nkora ibintu byanjye ni igihugu cyanjye Rwanda Rwanda nari mbizi ko muri 2020 tuzaba tumeze neza dufite canopy walk muri Ntuza muri Nyungwe dufite randeya nari ibyo byose twari tubizi kuko babitubwiye kuko biri mu ntego n'ibyo dukora byose babijyanaho rero mbyigiraho nanjye nkamenya ko ngomba kuvuga nti mu gihe runaka ndashaka gukora iki ndashaka gukora iki so yeah ushaka gukora iki rero mu myaka itanu iri imbere alors ni ibintu byinshi cyane cyane ubu ngubu ntifuje guhita ntangaza bitewe nuko ntari muri position yo guhita ntangira kubikora bitewe nuko turi muri lockdown ariko dufite akazi ko gufata turashaka kudefinisha umuziki w'u Rwanda ukagira definition kuko ubu ngubu iyo umuntu akubajije ati se umuziki w'u Rwanda ni uwuhe uyoberwa kuwutandukanya n'uwo muri Nigeria n'uwo muri Uganda n'uwo muri Tanzania ntago uraba defini ese iyo bagiye kudefinisha bahita bava muri mu murongo wa w'umuziki urban music bagahita bajya muri traditionnel muri gakondo ya ariko iyo tugiye muri mu bindi bihugu ushobora gusanga Tanzania ifite gakondo yego ariko ikagira n'umurongo w'umuziki wabo
ibyo rero twa ntabyo dufite. So jewe ubu ngubu niyo gahunda ndiho ndetse nabandi bahantu bamwe na bamwe nubundi muri industry y'u Rwanda turi kugerageza kureba icyo twabikoraho kugira ngo duhereze identité umuziki nyarwanda. Good. Ivan, ntago ndi bugutindane cyane wa mugane turi muri lockdown umuntu abakeneye no kuruhuka rimwe na rimwe ko wasanga ari bwo byutse ugiye kugera kuryama. So agataho ngaho mfite utubazo tw'amatsiko. Uncle Austin avuze iki ku muziki wawe bro? Nawe arabizi. Avuze ikintu kinini kuko ari mu bantu bangiriye icyizere ba mbere hanyuma bakamfasha. Cyagenze gute ko nabonye poste ye kuri social media avuga ati 5 years dukorana tubana niki kintu kihariye Austin yagufashe par rapport y'abandi ntavuga uti ko nabonye gushimira this is the time nawe umushimire wenda naza kukabona avuga ati bro thank you. Yes, ara navuga ko abizi ko mu bantu bagenda bafite ishimwe rye nange ndimo ndamushimira kuko ngitangira ntabwo yari afite impamvu n'imwe yo kuba yavuga ati reka nkorane n'uyu musore. Okay. Ariko akunda indirimbo yanjye imwe amfasha kwanza mu kuyipromotinga kuko hari ibintu bimwe butazi bimwe na bimwe butazi iyo kitangira tubirangije iyindi turayikorana. Urumva byari ibintu bikomeye. Uncle Austin yaje ku ishuri aho nigaga muri secondaire aje kuririmba icyo gihe nari ndi muri troncome munsi ntaragera no mu wa kane wa secondaire. Uncle Austin aza kuririmba urumva agiye muze nk'umustar deja kuva iyo myaka yose ishize. Noneho ntangiye kuririmba indirimbo yanjye ya kangahe niwe tuyikoranye. So ni ikintu gikomeye cyane. Ndetse yewe akomeje no kumfasha mu rugendo kugeza n'uyu munsi utagira ngo byarangiriye aho ngaho. Turacyari kumwe. Hari igihe ngirana inyanga mubwira nti ngwino muri studio twumve indirimbo urazumva ute hari input ufite nk'umunyamuziki urumva hari ikintu twahinduramo. Rero navuga nti twabanye neza mu gihe cyose tumaranye ni umuntu w'agaciro kandi wamfashije kubangiza aha ngaho. Okay, good. Ikindi kibazo mfite iyo ukora umuziki by'umwihariko izi njyana zanyu by'umwihariko none wowe uririmba ku bijyanye n'urukundo ugira igikundiro hari igihe abakobwa bakweretse urukundo cyangwa umukobwa yakweretse urukundo ukavuga uti wawe ibi bintu bibaho even if mwaba mwarakundanye cyangwa mutarakundanye iyo story you sharing. Izo story ziba ari nyinshi. Ziba ari nyinshi ariko hari yarushije impamvu ahubwo urakoze nakubwiye ko ndi gende muri ubu ngubu turi muri gahunda yo yagushimiye cyane. Ndashimira abafans banjye hano bari hose. Okay. Abakobwa, abahungu, abapapa, abamama, abasaza n'abakecuru bose aho bari kuko abana yo n'abana kabisa cyane. Rero story zo kuvuga ngo umuntu yagiye anyereka urukundo nagiye ndubona gutya nkarubona n'amaso abantu ni urukundo umuntu akunda umuntu. Urugero mfite umufan ufite tatuwaje hano gutya ku kaboko nigeze kuyipostinga kuri Instagram abantu bamwe hari abagize ngo ni njyewe ariko si njyewe. Yanditseho izina hariho YB agatima hagati n'akamenyetso k'umuziki. Mbese bi ngo n'urukundo akunda umuziki wa Buravan. So ni ikintu gikomeye cyane ndamushimira cyane twarabonanye. Hari n'igihe twigeze guhura afite umupira uprintinze amazina y'indirimbo zanjye. Umwe mu b'imbere mbega mu bafana mu b'imbere kabisa ndanamwubaha kandi kubera icyo kintu. Hari igihe indirimbo yawe yigeze kugira akamaro muri sosiyete ako by'umwihariko mu bantu runaka ari umusore wenda yiteretesheje umukobwa bigakunda ari urugo yubatse runaka rucyaba yabo rwabayemo ikibazo. Hari igihe indirimbo yawe yigeze igira akamaro ukavuga uti wow burya bya bintu dukora bifite akamaro. Maze gutaha amakwe menshi. Okay, ubukwe bwinshi amakwe ntabaho.
urabizi ko amakwe amakwe ntabaho nubukwe bwinshi nubukwe bwinshi maze gutaha ubukwe bwinshi abantu barakundaniye ku ndirimbo yanjye ibyo bintu bikanezeza nkabura uko ngira ariko mbese abo bantu nabo nukubifuriza ko bazagumana karamata kuko ya urukundo ni urwo ngurwo arwigeza aza akagushimira akavuga ati Iva vraiment warakoze ino ndirimbo wakoze dore impaye umugore cyangwa impaye umugabo benshi urumva ubwo bukwe bwose nabaga nabutashye kuko bantumiye abati ati ngwino indirimbo yawe niyo twamenye niho niho malaika iyo bita ninjye nawe urwo ngukunda inkuru nayo imaze kugira impact nyinshi ariko yo bambwira ko naririmbye ubuzima bwabo ntago yo yatumye wenda bakundana abambwira ko naririmbye ubuzima bwabo hanyuma ikindi abana batoya haba igihe nahuraga n'umumama akambwira ati mfite umwana niyasinziriye nijoro akikanga kakabyuka agasakuza akarira nyine ikintu cyonyine gishobora kongera kikamuhoza akaryama ni indirimbo yawe ibyo ni ibintu iyo ubyumvise nk'umuhanzi umva nyine hari impact ufite mu buzima bw'abantu kandi bikakunezeza bigatuma unarushaho gukora so ngayo nguko ni Ivan Buravan bimwe mu bibazo bibazaga cyangwa bimwe mu bibazo by'amatsiko ushaka kumwibazaho Ivan gira ubutumwa ugenera abakunzi bawe rero mwibi bihe ngira ngo basobanukiwe byinshi by'amatsiko byo ngerageje kubabariza hagati aho ngaho mbere yo gutanga ubutumwa ejo anniversaire yawe ntiwahombye gukata keke cyangwa warayikase bucece sha hari udukeke nkatunga he nakiriye ariko twatunde tubari dutoya tutaratwa abantu benshi uratubona kaka natwakiriye arakoherejwe na girlfriend hari abantu bagiye banyohereza utukeke nawe ari muri ko aya nta urimo kuki nta kakeke yohereje ntukagende kukubwira ukuntu nariye keke ariko nanjye ndibaza kuki we yakwirengagije ubwo nyine niba nawe yumve yagutereranye njye nabaje girlfriend nyine kuri kumubwira ndimo ndamubwira nzi ko ino video ari buyirebe ntago ari buyibone niba nahari asa Ivan kuki abantu b'abastar by'umwihariko mu muziki mukunda guhisha rimwe na rimwe aba girlfriend banyu si rutu hano mu Rwanda ibyo ari byo byose kugira ngo abafana b'abakobwa batabashiraho oya si icyo kibazo ntago ari icyo kibazo kuko ibyo byose amaherezo y'inzira ni mu nzu urumva icyo ndi kuvuga ni uko mu bintu tuba dukeneye mu buzima bwa buri munsi hari ikintu bita necessities sibyo ntabwo birimo sawa mu byumve birimo se nyine nabo babyumve ariko icyo ndi kuvuga ndagira ngo nyine ibyo gukundana n'umukobwa ntabwo ari byo ndi kuvuga oya kubitangaza mbese nimbikubwira usibye kuba uri wowe ubimenye nta kindi biri bugufasha ubyo biramfasha kubera ko hari mushiki wanjye ari mushiki wa kana kandi n'uriya mukobwa ugukunda kandi yumva afite feelings z'uko amuhera boyfriend uhita umenya ko ufite undi muvuga ngo tubyumvise neza icyo ubushaka ni uko niba hari ufite agati zo kuba girlfriend wawe avuga ati sha byararangiye nyine nta kuki se ushaka gutuma abantu bata icyizere kandi ushaka benshi icyizere buri aka kubaka fidelity hagati yawe n'uwa ta icyizere wowe uri kunyubakira gute ndagerageza kandi ari umugabo ariyubakira umva mubwire icyizere gituma abantu babaho ubuzima bukagenda neza ndi kugerageza kubakira wowe n'umukunzi oya winyubakira nzi yubakira icyakoze nuko abadashaka kubitangaza ariko arahari tu ntahariva dore kumbwiza wowe si wowe umbwiye ko ndashaka kumutangaza ntushaka gutangaza ariko arahari nk'uko nabivuze mu bintu mbona nyine bifite umumaro byose gutangaza ko hari cyangwa ndahari ntago ndabona umumaro wabyo cyane z'abafana b'ukuntu biyongera iyo babimenye ko hari baba benshi ndabona kuri Sirias nanto kandi seriye niba bashaka kubipima bazashake izindi ngero bipimiraho urumva ntago nshaka kubipimira kuri icyo keke ya girlfriend yo wayikwere twavuze ko nariye udukeke twinshi harimo akanyurevo ntaganyereje keke
Mukasa Jamari kohereze yanyereje message hagari mwisanzu ati wakoze ndambira nako naje hari keka ndimo ubwo uri abaya madena abiri ntagucike ndamuhamya so hari keke nyurevo ntayo yaguhaye Yannick ari mu Rwanda arya Yannick numwe ntawe hari ubwo nayo ntirimo abajama bayi bose ko numva zitarimo hari bayingana nawe buriya naga bajama bajya bohereza keke man n'abato n'abakobwa nibo bagira umutima ukayarenga kurusha abahungu Elisa yohereje oya reka tuvutereka kuvuga abayo amazina y'abayohereje ko ngeze ukaryitsa Elisa ni mubyara we umutaza kuzana ibindi ntaho ntaho ruzingiye so Ivan reka reka ngushimire nyinyamakuru nyine ya girlfriend ako nta ndayahiga tunzayabona courage ari umuntu nzari bro oya gye uzi hari gye nzaguhamagara nkubwire nti sinkubize ko njye mpamagara si iyo mfite gahunda yo kuvuga nkubwire nti sasa ndashaka uze nkubwire amakuru ariko mba numva nshaka kuzakubwira ngo mfite ubukwe mashaka ari byo nshaka kukubwira byo nzaza mbyirebere oya kandi ari ngiza none se ngiza gutumira ari ngiza nzaba nabimenye mbere ah kare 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 niko ngiye gucukura wabimenya mbere se gute amakuru yange asohoka agomba gusohoka okay so reka turebe nzayahiga kandi nzayabona na wahure niba ari wowe ukundana na Ivan Buravan uzandya karanze unyibwirire ntari ibi byose ni byisi birashira Ivan butumwa ku bakunzi bawe mu kabyara mu mpamagara Utunga kwa fana bawe? Yes, ndabakunda cyane. Ndabashimira hashize imyaka 5 turi kumwe. Ni ishimwe rikomeye ku mutima wanjye kuba ndaho ndi ubu ngubu kuko mwabigeze mu ruhare rukomeye. Ndagira ngo kano kanya mwumve ko nezerewe ku mutima kubera mwebwe kandi mbabwire ko ubu ngubu urugendo noneho fondasiyo irarangiye. Tugiye gukora ikintu bita kubaka inzu kandi iyo nzu esprit okay igomba kubikomeye mugomba kubaka inzu wowe rero icyo ugomba gukora kujya mu mufashe genda urebe cano yitwa Ivan Buravan siko yitwa rya urebe indirimbo ze ukore like ukore share wandike ibitekerezo niba ufite na story ushaka kumusharinga ngo azayandike mu indirimbo inyuza aho ngaho ntuzongeye kuvuga ngo wabuze Ivan Buravan use hari umuntu yakavugiye ngo yakubuze ebana ndahari kuri ya YouTube ibikorwa byose niho biba binyura kenshi Instagram niho mba ndi donc ebana aho kuburira aho wamburira okay good shaka Ivan Buravan muganira umunsi kuwundi kandi numubura nanone ugaruka untume kuko ndahari nkuko mwamuntumye ngo mushake namubonye abenshi mwamuntumye ngira ngo ndabatumikiye mwicyo mugomba gukora mugende mukore subscribe kuri yambi mukore like na share ahasigaye muduye nibitekerezo umunsi ya Ivan Buravan ejo ushaka nde ejo mundu ushaka nde kandi niba hari uwo wansabye ntago nakwibagiwe ndacyamushaka kandi nimubona nzamukwereka so mwakoze cyane kudukurikira icyo mugomba gukora mugume mu rugo mwirinde ikwirakwira rya coronavirus kandi niba ugerageje no kuhava cyase igihe uri mu rugo ukarabe kenshi amazi meza ndetse n'isabune ubundi n'ufite imenyetso kandi rimwe 4 utabaze bakwiteho ikindi cyanyuma nakubwira nuko amakuru yose ajyanye na coronavirus atangazwa na ministeri y'ubuzima yonyine ibindi byose ubona ni ibihuha kandi ntuzahibiwa agaciro Ivan wakoze cyane murakoze cyane embe mwabwa harubwo ndabutanze ministeri ndayifashije murakoze cyane tugomba gufatanya